Turabaramukije mu izina rya Kristo Yesu, amahoro y'Imana yo muri mwe mwese inshuti zacu kandi bakunzi bacu muri mu bihugu bitandukanye, Amerika, Canada, mu Bufaransa n'ahandi. Turabaramukije ni ukuri kandi turabakunda, mukomeze kugubwa neza. Dukomeje kubaha ikaze rero kuri Mutuyimana Leonira TV, kandi tunejezwa n'Imana mu mitima yacu uburyo igenda ibashoboza gukurikirana ijambo ry'Imana kuri iyi channel. Mujye mukomeza kurarika n'abandi kugira ngo baze twumve umwuka abwira amatorero. Turi kumwe na mwene data rero ugiye kutuganiriza muri uyu mwanya, reka atwibwire hanyuma akomeze abaganiriza. Murakoze cyane. Nitwa Ufitabe Toneste Joshua, ndi umukristo mu itorero rya ADEPR paruwasi ya Rukurazo. Nkaba ndi umugabo ufite umugore n'abana 3. Imana iduhana umugisha. Amen. Yesu amuha umugisha. Reka dusenge hanyuma tugezeho ijambo ry'Imana. Nyiringabo Imana, turagushimiye ukomeje kutwongerera iminsi yo kurama kugira ngo dutunganye ibisigaye bidatunganije. Ni muri urwo rwego wemereye mwene data kugira ngo agere hano tugezeho ibyo umwuka ari kubwira amatorero. Reka umwuzuze ibikuze byo kutugira umumaro rero muri iki gihe, mu izina rya Kristo Yesu. Amen. Murakoze cyane kutwakira. Dushimye Imana iduhaye uyu mwanya, yatwemereye kuba tukiri bazima kugira ngo tubone uko twamamaza ijambo ryayo. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana dusanga muri Zaburi ya 11 umurongo wa 5, ndetse no muri Danieli ibice 3 umurongo wa 30. Ndaza gusaba umukozi w'Imana turi kumwe adusomere Zaburi ya 11 umurongo wa 5, nanjye ndasoma muri Danieli. Yego, reka dusome Zaburi ya 11 umurongo wa 5. Uratubwira ngo Uwiteka agerageza abakiranutsi, ariko umunyabyaha n'ukunda urugomo umutima we urabanga. Reka dusome no muri Danieli ibice 3 umurongo wa 30. Haranditswe ngo ibyo bishize umwami yogeza Sadraki na Meshake na Abedinego mu gihugu cy'i Babuloni. Ibyo bishize umwami yogeza Sadraki na Meshake na Abedinego mu gihugu cy'i Babuloni. Bene data, muduteze amatwi muri aka kanya. Tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana rifite umutwe cyangwa se insanganyamatsiko ivuga ngo ibyo unyuramo nibishira Imana izakogeza. Ibyo unyuramo nibishira Imana izakogeza. Amagambo dusomye duhereye kuri mushiki wacu adusomeye muri Zaburi ya 11 umurongo wa 5. Umuntu ashobora kuyumva, akimara kuyumva agatinya, akanagira ubwoba, agahinda n'umushyitsi, kuko ni amagambo abantu benshi badakunze kumva, cyangwa se baba badashaka no gusoma cyangwa no kumenya, kuko ni amagambo asa nkaho akakaye. Ariko nubwo akakaye niko kuri. Ijambo ry'Imana yavuze ngo Uwiteka agerageza abakiranutsi. Wakwibaza ngo none se iyo umuntu akiranutse ingororano Imana imuha nuko umugerageza? Ndagira ngo uyu munsi wa none dusobanukirwe n'ibyo bintu, kuko usanga rimwe na rimwe kenshi na kenshi abantu benshi bitiranya ibintu. Ukabona umuntu arimo aravuga ngo ndi umwana w'Imana ndasenga, ariko mu wundi mwanya ukumva ngo Satani yangerageje, Satani yaneje ibigeragezo, yaneje ibiki n'ibiki. Uyu munsi wa none ndagira tuze gusobanura, ese hagati ya Satani n'Imana ubundi nyirizina ninde ugerageza abakiranutsi? Ninde ugerageza abana b'Imana? Aya magambo rero dusomye nagiye kure agaragaje ko Uwiteka ubwe agerageza abakiranutsi. Hanyuma umutwe w'ijambo uravuga ngo ibyo unyuramo nibishira Imana izakogeza. Ese ibyo unyuramo ni ibiki? Wakwibaza ngo ni ibiki bizashira? Rimwe na rimwe kutamenya inzira uri gucamo n'ibyo ugomba kuhuriramo nabyo, rimwe na rimwe hari igihe bikudindiza cyangwa se n'ibituma unagera iyo ujya. Birakwiye ngo niba twariyangaje guca mu rugendo rujya mu gihugu cyo mu ijuru, dukwiye kumenya n'ibiri muri ya nzira kugira ngo bitume dutwara impamba cyangwa imbaraga zihagije. Kuko ni urugero, umuntu ushobora kugenda ibirometero 100 ntabwo azatwara impamba nk'iyo umuntu uzagenda wenda ibirometero 5. Umuntu yizigamira cyangwa atwara impamba bitewe n'urugendo agenda uko azi rumeze n'uburemere rufite, ndetse n'umwanya ashobora kuzarumaramo. Imana yacu niduhana umugisha. Amen. Mereye kuri iki kintu cyo kugeragezwa, ndagira ngo mbanze mbabwire ngo abana b'Imana, abantu b'Imana, abantu bazwi n'Imana, abantu bahindutse ubwoko bw'Imana, ntabwo bageragezwa na Satani. Ntabwo ari Satani ubagerageza, ni Imana ubwayo. Ni Imana ubwayo
kuko ahantu abakiranutsi b'Imana barindiwe cyangwa bahishwe ntabwo Satani afite ubushobozi bwo kuhagera. Ibyo mubanze mubimenye, ntabwo Satani agera ahantu ubwoko bw'Imana burindiwe, ubwoko bw'Imana buhishwe, aho Imana ivuganira n'abana bayo, ntabwo Satani ahagera. Ni nayo mpamvu iyo dusoma ijambo ry'Imana muri Yobu tubona Satani ajya kubanza gusaba Imana ayibwira tumva mwami wambabariye ukama Yobu nkamugerageza. Bigaragara yuko Satani niyo afite uburenganzira bwo kugenda diregite ngahita afata Yobu amugerageze, kuko abakiranutsi bararinzwe. Haleluya! Imbaraga zirinze abakiranutsi ntabwo Satani yabasha kuzivogera. Rero impamvu tuvuga ngo ni Imana ubwayo ibagerageza. Urugero ubaye umubyeyi nkaza ngakwaka umwana wawe ngakubwira ngo mume mukubite ukamumva, nubwo mubise umwana wawe ariko mu yandi magambo biravuga ngo ni wowe wamukubitishije. Rero abana b'Imana niyo bageragejwe ni Imana ubwayo ibibatanze, ntabwo ari Satani, ni Imana ibatanga. Kubera iki Imana ibatanga nibyo tugiye kurebera hamwe. Ibyo unyuramo nibishira Imana izakogeza. Hari ikibazo gikomeye cyangwa se reka mvuge ngo ni umwaka ukomeye gushaka kogezwa kandi hari ibitarashira. Abantu benshi bafite ishyushyu, bafite umuvuduko wo gushaka kogera kandi hari ibitarashira. Nushaka kogera hari ibitarashira bizaba ngombwa kugaruka kongera kubanza kubirangiza. Mbibutse iri jambo rikomeye abanyamasezerano, abantu bavuganye n'Imana, inzira igera i Kanani ica mu butayu. Nubwo haba izindi zaca ku ruhande, ariko itegeka inzira yose igera i Kanani ica mu butayu, mukazambuka na Yorodani. Niyo mpamvu Imana yababwiye bageze kuri Yorodani ibwira abatambyi n'abandi bari bahetse isanduku y'isezerano, Imana irababwira ngo nimumanuke mushinga amabuye muri Yorodani, nimurangiza muhagararemo mufashe isanduku y'isezerano, mureke Abisirayeli babanze bambuke. Bishatse kuvuga iki? Ugomba guhagarara muri Yorodani amazi akagukubita, nawe urabizi uhagaze mu mazi umwanya munini. Hari n'igihe umuntu atitira akabura imbaraga, hari n'igihe umuntu ashobora no kunanirwa, ariko dutegetswe guhagararamo kugira ngo abandi babanze bambuke. Iyo tuvuze abandi rero ni babandi dusengera, ni babandi twirwa dusabira umugisha. Umuntu wese uko agenda azamurwa muri titere imbere y'Imana cyangwa ahabwa inshingano, biba bitegetswe ngo ahagarare muri Yorodani, abari inyuma ye babanze bambuke. Nibwo bamaze kurangiza Imana yababwiye ati noneho namwe batambyi namwe mwari muhetse isanduku, noneho namwe nimwambuke. Ntabwo rero Imana yakwambutsa busengera batarambuka, ntibishoboka. Ugomba kubanza ukareka nyine bakabanza bakagerayo. Ni uko ibintu byubatse, nuko inzira y'amasezerano no kugera ku masezerano Imana yakubwiye nuko byubatse. Ariko ibyo byose unyuramo, haleluya, nibishira Imana izakogeza. Imana niduhanire umugisha. Ibizashira nta bindi ni ibigeragezo. Icyo ugomba kukimenya, iyo umuntu wese atangira urugendo rujya mu gihugu cyo mu ijuru, atangira ikintu navuga ngo ni ipiganwa. Ni ugupiganwa, ni nk'isiganwa, ni ibigeragezo. Imana yahamagaye Aburahamu iramubwira mu Itangiriro 12, wumva ukuntu Imana yari ibaye nk'imuhaye igipimo gikomeye. Iramubwira ngo Aburahamu we, haguruka uve mu gihugu cya so, tera usige inzu ya so, usige bene wanyu ujye mu gihugu nzakwereka. Imana iramutuma, niyanakimubwira iramubwira ngo cyakora nzaguhindura ubwoko bukomeye, iramubwira ngo nzogeza izina ryawe, iramubwira ngo nzaguha umugisha. Umva ukuntu nawe bikomeye gusiga imitungo, ugasiga ibintu byose waryaga nta kibazo wari ufite, ukagenda gusa udafite na adresse yawe ugiye. Byari urugamba rukomeye, byari ikigeragezo gikomeye, ariko Aburahamu yumviye umugambi w'Imana. Twihuse muzi ibintu yagiye ahura nabyo mu nzira, ariko tugeze mu Itangiriro 22, Imana yaramaze kumuha umwana witwa Isaka. Imana irangije iramusanga. Turi ku ijambo rivuga ko Imana igerageza abakiranutsi. Mukiranutsi w'Imana, nuhura n'ibigeragezo uhagaze neza, nuhura n'ibigeragezo wumva umutima wawe uguhamanya na Kristo ko nta kibazo mufitanye, ntukagire ngo ni shitani ubikoze. Bikozwe n'Imana. Ibishaka kureba iki? Ibishaka kureba ibintu bigera kuri bibiri. Cya mbere, Imana ibigira ngo irebe urukundo tuyikunda. Icya kabiri, Imana ibigira ngo yerekane ko agakiza kacu kadashingiye mu munezero gusa. Hari abantu bagira ngo dusenga turi mu bihe byiza, hari abantu bagira ngo dusenga turi mu munezero, ariko Imana ibigira ngo igaragaze ko no mu bihe bikomeye, haleluya, gukiranuka kwacu tugukomeza. Ni nabo bantu Imana ikeneye. Imana ikeneye abantu bakomeza gukiranuka no mu bihe bikomeye, ntibikureho kuba inyangamugayo. Niba Imana ivuga ngo abazi Imana yabo bazakomera, banakora iby'ubutwari, nta muntu ukomera atabonye ibintu bimuzunguza. Ntibishoboka. Muzarebe mu murima urimo insina cyangwa urimo ibigori, hari igihe umuyaga uza ugahuha.
none iyo uhushye insina zidakomeye zihita zirambara hasi, hakaba n'izindi umuyaga uhushye zigahengamaho gatoya, ariko wajya kure ugasanga ntiyageze hasi, ariko hakaba n'izindi umuyaga wahushye zigakomeza zigahagarara zenye. abo bagereranywa n'aba bakiranutsi bazakomera, abo bagereranywa n'aba bantu bazakomera, barangiza bagakora iby'ubutwari. umuntu akomera kuko yabonye ibintu bimujegageza, yarangiza agasigara yenye agakomera. niyo mpamvu Imana ibyo byose bitumuzamo. rero nubwo abantu benshi twanga ibigeragezo, ahubwo nagira ngo noneho uyu munsi mbabwire mu bikundi, nagira mbabwire mukunde ibigeragezo. nubwo tudashobora kubyumva kimwe, ariko dukwiriye kubikunda. impamvu dukwiriye kubikunda, ari inyungu ziri mu bigeragezo abantu bataramenya. reka wenda mbabwire aho inyungu zigera kuri ebyiri. icya mbere, mu bigeragezo tunyuramo Imana iramamara ikahabonera ishimwe. iyo ni inyungu ku ruhande rw'Imana. Imana iramamara bigatuma ishimwe ry'Imana riboneka. buriya ntabwo wavuga ngo ndashima Imana yamaze inzara itarakuriye. nyine wowe n'ikigeragezo cy'inzara Imana irangije irayigukiza, none urimo urashima Imana ukavuga ati nimuyimere icyubahiro. mu bigeragezo Imana iramamara. icya kabiri, natwe inyungu dukuramo harimo poromosiyo ikomeye cyane. burya Imana ikubwiye ngo nzakumenyekanisha, ngo nzakogeza. hari igihe abantu bagira ngo wenda uzabyuka usange wabaye minisitiri, wamenyekanye, wamamaye. reka da, Imana itwamamariza mu bigeragezo. mu bigeragezo niho abana b'Imana bamenyekana. nkunda kubwira abantu nkababwira nti, iyo ikigeragezo kikiri iwawe mu rugo, ari wowe ukizi wenyine n'umuryango wawe, burya ntabwo ari ikigeragezo. gitangira kuba ikigeragezo ari uko cyasohotse kikajya mu bo musengana bakakimenya, kikajya mu baturanyi bakakimenya. uko bakimenya ni ko nawe bagenda bakumenya. haleluya! uko bamenya urugamba urimo niko bamenya Leonira. byasohoka aho utuye muri karitsiye bikagera mu gihugu hose, byagera mu gihugu bikagera aho wagiye uca hose uvuga Imana. uko bagenda bamenya urugamba urimo baragenda bakumenya. ariko dushimiye Imana. haleluya! nubwo bimeze gutyo, uko abantu bagenda batwamamaza turi mu rugamba, iyo Imana ije gutabara, ntabwo Imana ihamisha ubutabazi cyangwa amashimwe yayo mu rugo iwacu. aha ikigeragezo cyakugeze cyangwa urugamba rwakugeze, niyo Imana itabaye, niho amashimwe n'imirimo y'Uwiteka Imana bigera, abantu bakazamura izina ry'Imana hejuru, bakariha icyubahiro. ntabwo Imana yakora ikosa ryo kugutabarira ahantu utasebeye. iyo Imana ishaka kuzigaragaza irakureka ukabanza ugaseba. ndakunda kubwira abantu iri jambo, nubwo wenda turashobora kuryumva kimwe, ariko niko kuri. umuntu Imana izagira igitangaza, ibanza kumugira itangazo. ibanza kumugira itangazo imbere y'uko Imana ikugira igitangaza. rero haba harimo ikibazo gikomeye iyo ushatse kuba igitangaza utarabitangaza. ntibishoboka. Moridekayi yarabanje aramamazwa Ishushani no mu bihugu byose. Ahasuwerusi yari ayoboye. baravuga bati ari akayuda kaba ku irembo kagiye kuzapfa, Hamani mwandika ibyo ashaka. inzandiko ziramanikwa, amatangazo aratangwa. murumva se abayuda batarimo babitangazwa, ariko Imana irabyemera. ariko Imana igiye no kumutabara. haleluya! yagiye ibuza umwami ibitotsi, irangije iramubwira ngo utegeke Hamani afate Moridekayi amutambagize Ishushani hose. bishatse kuvuga hahandi bamugejeje bavuga ngo bazapfa, niho bagomba kumugeza bavuga ngo Imana iramukijije. ntabwo Imana yabihamishije kwa Moridekayi, ahubwo bamutambagije Ishushani hose. aho ibigeragezo bikugeza ni naho amashimwe y'Imana azagera. mu bigeragezo tubona poromosiyo bita kwamamara. ibyo nibishira Imana izakogeza. niryo jambo turiho. Yesu nashimwe cyane. iyo dusoma ijambo ry'Imana tukagenda no ku buhamya bw'abatubanjirije, dusanga abantu benshi baragiye bageragezwa n'Imana. Imana iratugerageza. ijambo ry'Imana muri Yeremiya 9:6 haravuga ngo dore nzabashongesha mbagerageze, gukundi nagira abantu banjye n'ukuye. abantu bize fizike cyangwa se mwiza za siyanse, hari ikintu mu gifaransa bita la fusion. La fusion ni ugufata ikintu cyari solide cy'icyuma warangiza ukagicana kugeza ubwo kivuyemo ikindi kibaye ibintu bishonga by'amazi. none bazi Imana ifasha umuntu wayo, irangije ngo izagira gute? izamushongesha. ni ukuvuga ngo izamukaranga imucane kugera ku rwego abaye n'amazi atemba. izamushongesha ngo nta kundi yagira abantu bayo. ihangane niba uri mu bigeragezo, Imana yabonye nta kindi uyu munsi kigukwiye kugira ngo uzavuge amashimwe yayo, ni uko ibanza kugushongesha.
kundi yatugenza. Rero nimwihangane, ntabwo ibigeragezo biza kubera ibyaha, oya, ntabwo ibigeragezo biza kubera abantu batasenga batagiye hafi y'Imana, kuko nusoma ijambo ry'Imana mu Itangiriro 22 ariho nashaka kugera. Imana yahamagaye Aburahamu iramubwira ati Aburahamu, ndakuzi rwose, uranyubaha, ndakwemera, uri umukozi wanjye, urananyizera. Yari imaze kumutaka mu Itangiriro 15 ngo icyo gihe yari yizeye Imana ibihanuza no gukiranuka. aravuga ati Imana yavuga ati Aburahamu, shingiye ku kuntu nyizeye bihwanye no gukiranuka. umva bagira mu Itangiriro 22 iramubwira ngo Aburahamu, nati karame, haguruka mwereke, fata umwana wawe Isaka, naguhaye ari umwe w'ikinege. Biblia avuga ngo hanyuma y'ibyo Imana igerageza Aburahamu. Imana igerageza Aburahamu. Ntabwo ari shitani, ntabwo ari abarozi, ntabwo ari abapfumu, ntabwo ari abantu bohereza amahembe bimwe tuvuga. Ni Imana ubwayo imugerageje, iranabizi ko imugerageje. Ihangane niba Imana yarakugerageje, yabonye ko ibyo ngibyo ari byo ugomba kunyuramo, ibyo nibishira Imana izakugeza. Imana iramubwira ngo haguruka ugende ufate umwana wawe Isaka. Yari amufite ari umwe, n'ahandi abona afite amakiriro. Murabizi Sara yaramubyaye anashaje, nta gihe cyo gusubira mu mihango ngo bazabyara undi. Imana yamubwira ngo uzamuke, nurangiza ujye ku musozi Moriya, ugende umwicireyo umutambeho igitambo, ndi Uwiteka Imana, ndaza kunezezwa n'igitambo uri butambeho umwana wawe. Biravuga ngo yari imugerageje. Icyo cyari ikigeragezo gikomeye, ariko nubwo byadukomerera dukwiye kwihangana tukabinyuramo. Haleluya, kugira ngo ejo Imana izatwogeze. Ntabwo rero Imana yatwogeza tutaragira ibyo tunyuramo. Imana irangije baragenda, iranamuherekeza kuko yajyanye nawe, ntabwo yari kumusiga. Bageze ku musozi Moriya, Aburahamu aheza abaja n'abagaragu, arangije afata umuriro azamukana n'umwana n'inkota. Umwana waza ati ariko papa, ko mbona umuriro nkabona inkwi nkabona n'icyuma, igitambo kiri buve tugiye gutamba. Aburahamu abihisha umwana we kandi wagiye kumwica. Arangije Aburahamu aramubwira ati mwana wanjye, Uwiteka ari bwibonera igitambo. Ariko ntabwo yari abizi, yanze gutera umwana ubwoba. Arangije ngo bageze yaboha umwana, aramuboha. Hari abantu batera Imana ibipindi, bakavuga tuzagukorera mu mvura, tuzagukorera mu zuba, tuzagukorera mu bukene, tuzagukorera mu nzara. Ibyo ngibyo rero Imana ibyemera ari uko wahuye nk'ikintu nk'icyo ngicyo, hanyuma cyakujegajeza nyine cyaza kimeze gutyo wagitambuka. Imana ikavuga ati koko wa muntu ibyo yavugaga ni ukuri. Ni nayo mpamvu kenshi Imana ihitunyuzamo, kuko rega mbabwire, Imana kwizera umuntu biragoye. Kwizera umuntu biragoye guhera mu Itangiriro umuntu yahemukiye Imana. Ni nayo mpamvu yabivuze mu Itangiriro 6 iravuga ngo mbonye ko ingeso z'abana b'abantu ari iteka ryose. Hanyuma Aburahamu agezeyo ahambira umwana we, amaze kumuhambira amushyira ku gicaniro, arangije afata inkota. Mu gihe yari agiye kumusorota ngo amurangize, ijwi rirahamagara. Haleluya. Kuki Imana itahamagaye Aburahamu akibitekereza agihaguruka mu rugo? Kuki itamuhamagaye ibona rwose agifata urugendo? Imana itegereje kubanza kugera kuri finali y'ikigeragezo. Imana yamuhamagara ati wikwigirira nabi, mbonye yuko unyubaha, njyewe nabikoraga mbizi hari icyo ndi bukore, atariko kubera yuko unyubashe hindukiza amaso. Haleluya. Iyo twubashye Imana no mu bigeragezo tukumvira icyo Imana idushakaho, Imana iduhindukiza ikatwereka urundi ruhande. Imana yamubwira ngo hindukiza amaso, ngarebye abona intama yafashwe mu gihuru. Imana yamubwira ngo genda uyitambe ku kigo cy'umwana wawe. Ibyo Aburahamu binyuramo yageragejwe n'Imana. Muri Samweli, igitabo cya mbere cya Samweli igice cya 1:5 hari inkuru abantu bakunda kwigisha ntibazivuge kimwe. Inkuru z'umugore bita Hana. Bamwe bakavuga ngo Satani yigize ingumba. Ntabwo ari Satani, abaneze amatwi ndagira ngo babwire ngo ni Imana yabikoze. Nusoma Samweli 1:5 uzabona havuga ngo Uwiteka yari yaragiye aziba indi byara y'uwo mugore. Imana ibaza, Imana igenda ikaziba inda y'umuntu. Nibabwire ibintu muze kumva ko Imana ari ingome. Ntabwo ari ingome. Hari abantu bashobora kugira ngo Imana ni ingome ntayitaniye na babandi. Ntabwo Imana ari ingome, kuko Imana atari ingome, ibikora igira ngo ubutaha izarema amashimwe, izanaguhindura undi muntu. Naho ibaza Imana yagiye ngo Uwiteka yaragiye aziba indi byara ya Hana, arayiziba imyaka n'imyaka. Hana arasenga, hanyuma mu ko asenga mu rugo hakaba hari mukeba witwa Penina. Muri ibi bintu Imana itunyuzamo by'ibigeragezo, izi ningi nahagurutse abantu bagomba kugira ngo babyongere. Ijambo ry'Imana twasomye muri Danieli, iyo usomye uhereye hejuru kuri cya gice cya 3 hari ahantu dusoma hari ijambo rivuga ngo umwami yahamagaye abagabo b'imbaraga n'abandi bantu, aravuga ngo nimugende mwenyegeze itanura rirushaho kwaka inshuro zingahe? 7. Rero hari igihe Imana yagurutse umuntu wo kukwenyegereza itanura ry'ikigeragezo. Ihangane,
ihangane. Ntabwo bahaguruka ku mubare ungana kuko ntabwo twiga amashuri amwe. Umuntu wese no mu buzima busanzwe yiga amashuri menshi bitewe n'icyo azaba cyo. Ntuzagire ngo uri muri sasiye afite agaciro kangana na humaniste mu by'amasomo, reka da, cyangwa se n'umuntu warangije primaire. No mu buryo bw'Imana bitewe n'icyo Imana izagukoresha, bitewe n'ubuhamya Imana igushakamo, ikunyuza ahakomeye bitewe n'icyo izakugira cyo. Amen. Ngo banyegereza itanura rirushaho kwaka. Rero hari igihe umuntu muri iki gihe aba afite abantu bamwenyegereza itanura, abantu bashinzwe kuryenyegeza, hamwe baryenyegeze, ibyo n'ibishima Imana izakogeza. Haleluya. Noneho birangiye ngo Uwiteka azi ibindi ibyara azi ibindi ibyara ya Hana akagerageza agasenga bikanga. Yaba ari mu rugo mukeba akamukira ku byimba, atari ku bundi wowe uri umugore umaze ikihano. Noneho akajya mu rusengero agira ngo niho ari buruhukire. Ari igihe uhura n'ibigeragezo ukagira ngo uzaruhukira muri korali, ukavuga ati kubera muri korali ari abana b'Imana reka njyemo abariho njya gusengera. Wagira ngo ugasanga y'abarimu niho biganje n'abaprofeseri bagomba kukwigisha ngo binyuremo neza. Iyo utakomeye rero uhita uvuga ati n'ubundi ndabona byose ari kimwe, reka mbivemo. Hamwe binyuremo n'ibishira nibwo Imana izakogeza. Hana yajya mu rusengero akagira ngo niho ari buruhukire, yagira yaba agitangira gusenga bitewe n'umubabaro n'agahinda afite, bitewe n'ikigerageza arimo, hakaza umutambyi bita Yera utagira iyerekwa, atari kwa mugore uzageza ryari gusinda vino yawe. Hana yaburiye amahoro mu rugo no mu rusengero, bavuze ngo yasinze. Bene da, mwumva ikintu bintu bikomeye kandi n'Uwiteka wabikoze, n'Uwiteka wabikoze. Ariko Hana ngakihangana, abwira aca bugufi, abwira Era, aramubwira terega umugaragu wawe, umujakazi wawe, ndi hano umuja wawe, ntabwo nasinze, ahubwo ibi ndabiterwa n'intimba n'ikigeragezo ndimo n'urugamba ndimo. Aravuga ati cyo kora Imana iguha ibyo wayisabye. Rero nunagira mu nzu y'Imana ugasanga harimo abagomba kwenyegeza ryatanura, jya wihangana, jya wihangana. Imana itugire neza cyane. Turi ku ijambo rivuga ngo ibyo nibishira Imana izakogeza. Reka nange urundi rugero rumwe tuze kugana ku musozo. Na Yesu ibi bintu yarabikoze, na Yesu yagerageje abantu. Iyo dusoma ijambo ry'Imana mu butumwa bwiza bwa Yesu uko bwanditswe na Yohana 6, muze kuhasoma, tubona Yesu ahamagara abigishwa be ngo byari mu minsi ya Pasika, ngo ibirori by'Abayuda byembirije byenda kuba. Abantu Yesu yababwira ijambo ryiza, ngo barangije ngo abigishwa baramubwira ngo aba bantu barashonje. Yesu ahamagara Filipo na Yohana, arababwira ngo aba bantu uko bashonje turakura hehe ibyo kurya ngo tubagaburire. Yabibabwiye atarigeze baha n'igiceri cy'atanu imyaka bagendanye, ntiyari yarigeze baheba. None arimo arababaza ngo aba bantu bararya iki? Umva ikintu gikomeye. Bibiliya iravuga ngo icyatumye amubaza cyo yagira ngo amugerageze ubwo yari azi icyo ari bukore. Imana iratugerageza atari uko yabuze ubutabazi, atari uko yabuze ubushobozi, ahubwo ikatugerageza imeze nk'itabyitayeho nyine, ariko izi ikizakora. Turayishimiye nubwo itugerageza, ariko Mana ushimwe, nubwo itunyuzaho hose, ariko izi ikintu izakora. Haleluya. Imana ishimwe. Nubwo iducisha muri izo nzira z'ibizigu, Bibiliya ivuga ngo yabangiye kunyura inzira y'ubusamo ibanyuza mu nzira y'ibizigu. Nubwo itunyuza muri iyo nzira y'ibizigu, ariko izi ikizakora hanyuma ibyo nibishira umwami azatwogeza. Bene data bakristo muneza amatwi, buri wese yihangana inzira y'ibizigu yanyuzemo. Ntabwo Sadrake na Meshake na Abedinego bageze i Babuloni ngo bahite bavuga ati uyu munsi turi bwogezwe. Imana yarabitubwiye, Imana yavuze ko izatuzamura, ubu muri uku kwezi turazamutse. Reka da, barabanje baregwa ibinyoma ibwami, kugeza ubwo umwami yagiriwe inama yo kurema igishushanyo. Barangije baravuga ati umuntu utazagisenga wese ngo yubarare uzamujugunye mu itanura ry'umuriro. Abasore 3 barangije, Bibiliya ivuga ngo bahamya ku Imana yabo, bakomera ku Mana. Umwami araza ati abantu mwese mwubarare. Agiye kubona abona abasore 3 bahagaze bemye, abona bahagaze bemye. Haleluya. Arangije aravuga ati ariko Imana iri bubakiza amaboko yanjye niyi, abandi batumberega Nyagasani. Umva Imana twamenye. Haleluya. Mujye muhamya Imana no mu bihe bikomeye. Niwirata Imana ukayivuga mu bihe bikomeye, nayo nizagukoza isoni. Yesu yavuze ijambo rikomeye mu byahishuwe, aravuga ngo umuntu ugira isoni zo kumamiriza imbere y'abandi, nanjye nzamuhamiriza imbere ya Data. Tukwiye guhamya Imana no mu bihe bikomeye. Baravuga bati Imana yacu dukorera ibasha kudukiza, ariko naho itadukiza nta mpamvu yatuma twubarara. Abandi batari bakomeye bati rero tujye tugira ubwenge, dukizwa ariko tugira iki? Iryo ni ijambo rigejeje abarokore kure. Dukizwa tugira ubwenge, aho kugira ngo upfe uyu munsi wapfejo.
reka nubwo tutari abapagane ngo twe kubara ngo bigaragare, ariko nibura tumanuke gake umwami nareba abone yuko twabaye nk'abubaraje. ngo umuntu akamanuka yarahagaze gutya, wajya kubona ukabona arunamye. namwe nimumbwire, umuntu umeze gutya wamushyira mu kihe cyiciro? Aricaye, arahagaze, yamanutse. noneho ngo umwami akavuga ati nubwo bariya batunamye neza ariko ntacyo, nibura banyumvire. noneho aba ni abakristo b'ubwoba dufite, ananirwa kuba umujura ngo abigaragaze, ariko Satani akamubwira ati ujye wiba gakeya, ntukibe nk'abanyamahanga ariko wibe gake. nujya kuri butike bakakugarurira menshi nta kibazo, ni Imana buriya ukwibutse. nujya kuri tagisi shoferi ntabibone nta kibazo, ni Imana ikwibutse. niwaka ideni MTN na Tigo, igihe cyo kubishyura kikagera, tubwire umwajenti ayashyireho mbere, watange kugura pake batarayishyura. abo ni abantu b'abajura bameze gutya, ntabwo biba ngo bigaragare. Imana iturengere, ariko barunamye gutya. noneho aba ni abakristo badakomeye, banze kubishyira ku mugaragaro, banga guhamya Imana, banga no kubarana ngo bigaragare. mwebwe mwe kuba indaya ngo mubigaragaze nyine abapagane bahanze babibone, ariko nibura mujye mujya mu rusengero mwambaye imyenda hano ibagaragaza uko mwambaye. uwo muntu ntabwo abaye indaya ngo bimenyekane. arunamye ameze gutya, niyo abishyize ku mugaragaro nta nubwo yahamije Imana ku mugaragaro. ni nuko Satani yagiye afata abantu, ariko habonekamo abantu b'Imana, ari b'Imana ikeneye umunsi wa none, basigara bahagaze bemye. Haleluya! barahagarara barema, baravuga ati nahita gukiza, nta mpamvu iratuma twubara. umwami ati nimubajugunye mu itanura ngo bageramo. bagezemo rero ikintu gikomeye, basanga Yesu yababanjirijemo. Haleluya! turashimira Imana mu byo tunyuramo Yesu abibanzamo. impamvu abibanzamo ndaje nyibabwire. basanga Yesu yababanjirijemo, arababwira ati muhumure bana banjye, mwe gutinya, umuriro nawe ugezemo kandi nanjye ubwanjye ndi umuriro. ibyahishwe bigaragaza yuko Yohana amubona ngo yamubonye afite amaso ameze nk'ibirimi by'umuriro. Yesu ni umuriro. Haleluya! niyo mpamvu batagombaga gushya ngo bagezemo kugira ngo barire, aho kugira bavuge ngo turapfuye, ngo batangira guhimbaza Imana. Amina. amavuta aramanuka. Yesu arababwira ati nababwiye ko nimuca mu mazi atazabatembana, nimunyura mu muriro mutazashya. ati nimuhumure ndi kumwe nawe, ihanganira umuriro uri gucamo, Yesu ari kumwe nawe. ngo barangije barahimbaza, umwami abura amahoro. dushimiye Imana, abantu batujugunya mu bigeragezo, abantu batujugunya baza abantu badushyize ko tuzahapfira, igihe kijya kigera bakabura amahoro. umwami abura amahoro, ajya kureba, abaza abana ati twajugunyemo bangahe? bati ni 3. ati none dusanzemo 4. atari kuwa kane arasa n'umwana w'Imana. Nebukadinezari ntiyari yarigeze abona umwana w'Imana, ntiyari yarigeze abona Imana, ariko bitewe n'ibyo ba Sadurake na Meshake na Abedinego banyuzemo, Imana iramenyekanye. nibyo babwiye ngo mu bigeragezo Imana iramenyekana. bitumye amenya ngo burya hariho umwana w'Imana. twavuze ngo amen. bajya bamenya ko ari umwana w'Imana, bajya bamenya ko twasenze Imana. arangije arabahamagara tumva Sadurake. ubwo nyine byari mu ijwi rituje kuko byari bishishe. Meshake na Abedinego bagaragu b'Imana isumba byose. Imana mukorera yabashije. Haleluya! ariko Imana mukorera urumva ka gaciro. none amenye ko ari Imana bakorera. iyo biciyemo neza bamenya ko ari Imana wasenze, iyo biciyemo neza bamenya ko ari Imana wavuze. Imana mukorera yabashije kubakiza. abandi bati turi bazima, arabahamagara ngo nimuze hano. abahamagaye havuyemo bangahe? 3. wa wundi wa kane yagiye yasigaye mu muriro. muzi impamvu yasigayemo? nuko uyu munsi natwe hari ubundi buryo tujugunywamo. yasigayemo ngo azatabare Leoni, yasigayemo ngo azatabare Joshua, yasigayemo ngo azatabare abandi bose bajugunywa muri wa muriro w'ibigeragezo. niyo mpamvu wa kane atavuyemo. dushimiye Imana ko wa kane yagumyemo kugira ngo natwe umunsi wa none adufashe. ibyo nibishira Imana izakugeza. urashaka kuba umuntu ukomeye? ihangane ibigeragezo. ndibasoza Paulo yanditse ijambo rikomeye, aravuga ngo mwihangane ngo kuko kubabazwa kwacu kw'igihwayihwayi kuturemera ubwiza bw'ibihe byose bw'iteka ryose. ntabwo ubwo bwiza ari ubwo mu ijuru gusa, ahubwo na hano mu isi hari ubundi bwiza Imana yatubwiye dutegereje. ihangane nibishira Imana izakugeza. murakoze, Imana ibahe umugisha. yari Joshua ufite abe. murakoze cyane, turabakunda. amen. reka dusenge Imana. Imana ikiranuka, abantu bawe imbaraga zo kwihanganira ibigeragezo,
ndinginze kugira ngo iri jambo Mwuka Wera rishorere arigeze mu mitima abantu bari mu ngamba zitandukanye. Birashoboka uburwayi bwabera umuntu ishuri, ikigeragezo runaka cyabera umuntu ishuri, birashoboka umuntu wese afite inzira y'ibizigo wamunyujijemo, ariko muye kuyihanganira kugira ngo azabashe kwegezwa mu gihe gikwiriye. Urakoze Mwami, kandi we ushoboze abantu bazagera i Kanani mu masezerano amahoro. Tubisenze mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, amen. Ihanganira igicuku, tegereza igitondo, inkoko yabika itabika, amaherezo uzacya. Amina. Imana ishimwe. Amen. Mwihangane mutegereze igitondo, Mutegereze. inkoko yabika itabika, amaherezo uzacya. Amen. Imana ishimwe. Reka duhe contact kugira ngo mujye mukomeza munamuvugishe, abahe ubujyanama, abasengere, gutyo kugira ngo tube twubakitse kuri Kristo. Murakoze cyane. Hari ubundi bufasha ukeneye, wahamagara kuri 078 38 61 61 cyangwa ukatwandikira kuri WhatsApp 0788 39 74 73. Mugira amahoro. Amahoro y'Imana yo muri mwe rero.